Kristo akuzwe bavandimwe, turacyari mu byishimo bya Noheli, Noheli nziza. Niyo mpamvu ngira ngo tuganire ku kibazo twiganiriye ariko kuri Noheli. Kuki Abakristu bahimbaza umunsi mukuru wa Noheli ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa 12 buri mwaka? Byari bivuga ko Yezu yavutse koko kuri iyo tariki? Niba atarabutse kuri iyo tariki se, kuki uwo munsi uhimbazwa kuri iyo tariki ngo niho Nyagasani Yezu yavukiye? Amadini y'Abakristu yose iyo tariki arayihimbaza, keretse abatari Abakristu nyine, navuga nk'Abadive, navuga nk'Abayehova n'abandi, hari abadahimbaza uwo munsi mukuru. Ariko muri rusange Abakristu bahimbaza Noheli 25. Abakristu bo muri Iburasirazuba yitwa Orthodoxe bo bakawuhimbaza ku ya 6 z'ukwezi kwa mbere. Kuki uwo munsi unyuranye? Niba yaravutse umunsi umwe, kuki ugomba kunyurana? Ngo nyina utuganireho rero, tubirazamo ikintu cy'amateka cyane kugira ngo dushobore kubyumva. Bamwe baravuga bati Abakristo bahimbaza itariki Yezu yavukiyeho 25 z'ukwezi kwa 12 kubera ko yahoze ari itariki y'ikigirwamana izuba, noneho ikigirwamana cy'Abaromani, noneho Abakristo bamaze gukwira bagerageza kugenda basimbuza ikigirwamana, baba bagenda basimbuza imihango yacyo bayisimbuza imihango y'Abakristo. Abavuga batyo koko bafite aho bahera, aho bahera nuko mu yoboka mana ya kera yose ya mbere y'ubukristo, cyane cyane turikubona mu bihugu by'i Burayi no mu ngoma y'Abaromani muri rusange, ubwo no kuba ko harimo n'ibice bya Aziya, hariya za Siriya, hariya za Irani, za Iraki, hariya hose igihe byari ingoma y'Abaromani, bari bafite ukuntu bahimbaza ibikirwamana byabo. Kimwe mu cyari gikomeye cyane nyine hari ikirwamana izuba, ariko n'ibindi bigirwamana byose byahoraga cyane cyane n'ukwezi kwa 12 mwari amatariki guhera ku tariki wenda 14 25 cyangwa mbese muri ibyo by'umweru byegereye iriya tariki 25. Kubera iki? Kubera ko hari ikintu cyitwa soliste d'hiver, kuvuga ngo izuba ryo mu gihe cy'itumba, ya mu Kinyarwanda hiver n'itumba ni ko umuntu abyita. Iyo tariki rero ikaba ari tariki yateraga ubwoba, ariko ikaba n'itariki yo gushimira ikigirwamana zuba kubera ko byongeye kwigaragaza. Bimeze bite rero? Muri ibi bihugu by'i Burayi hari igihe kigera ijoro rikaba rinini cyane ku munsi, umunsi ukagira amasaha make, ijoro rikagira amasaha maremare. Rero soliste d'hiver rero mu matariki ya 2025 byagiye byigaragaza ko muri ayo matariki ariho ijoro riba rirerire cyane kuruta umunsi. Noneho kera hakaba hariho ubwoba ko wenda umunsi utazagaruka, ko ijoro rishobora kuba rirerire cyane rikarenza umunsi ntuzagaruke. Noneho hakabaho umunsi mukuru wo guhimbaza Imana zuba, kuko ni umunsi w'ivuka, ni nk'ivuka ry'izuba. Hari imihango myinshi ndari butindemo bakoraga mu bice binyuranye. Nk'icyo bahurizagaho ni uko kuri ayo matariki nyine bahimbazaga nyine ko izuba ryavutse, ko rigiye kugenda ryiyongera, rikazajya nyine mu gihe cy'ibyaramaze nyine ku noneho gukora ku buryo umunsi ari wo muremure cyane kuruta ijoro. Hakaba rero imihango, iminsi mikuru, gutanga impano, kubyina, kwishima, gutambira izuba, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko umunsi wariho mu gihe cy'ingoma y'Abaromani na mbere hose mu yandi mahanga y'ibyo bihugu, ntaho ujya guhurira mu by'ukuri n'umunsi mukuru nk'Abayahudi bahimbazaga. Ndavuga iminsi yabo ya Kiyahudi irimo nyine iminsi ya Pasika yabo, irimo iminsi yo guhabwa amategeko yabo, ntaho byari bihuriye kuko bo ntabwo ibyo bintu by'ibigirwamana bindi babyemeraga. Ubukristo rero butangira bwagize umunsi mukuru umwe wonyine igihe cy'ibinyejana 3 n'igice. Uwo munsi mukuru wari umunsi mukuru wa Pasika.
umunsi mukuru w'izuka. Indi minsi mikuru yose za Noheli ntabwo byariho, kuko icyahimbazaga ntabwo kwari ukuvuka kwa Yezu, bahimbazaga izuka rye, Kristo watsinze urupfu akazuka mu bapfuye. Bagashyiraho iminsi yo gutegura uwo munsi, ni ukuvuga ngo igisibo, iminsi yegereje. Nyuma baje guhimbaza umunsi wa Pentecoste, ahubwo nawe ugira ingufu cyane wa munsi nyine Kristo yahaye Kiliziya ye Roho Mutagatifu. Mutero umunsi wa Noheli waje kuza ute. Abavuga ko uwo munsi wa Noheli waba waratangijwe n'ubushake wo gusimbura iyo mihango ya gipagani bahuza n'iriya tariki ya 25 z'ukwezi kwa 12, noneho bakabihuza cyane cyane n'uko hagize habaho umwami mu ngoma y'Abaromani mu bitwa Juliani, umwami Julian. Juliani oya, ahubwo ntabwo ari vuye ni Aureliani. Umwami Aureliani, Juliani ikindi yakoze kiza kugeraho mu kanya. Umwami Aureliani mu 227 nyuma ya Yezu Kristu yasanze ko mu ngoma ye uwo mwami w'abami nyine Aureliani abona ko mu ngoma ye bafite tunaba ko ari nk'amadini menshi anyuranye, bakagira ibintu bahimbaza n'ubwo bose basanga nk'abahuriza kuri icyo kigirwamana n'ibindi byajya gusa nk'iyo ngiyo y'izira za mitra n'ibiki, ariko yavaga ati ikintu kizatuma abantu bahuza, reka mbashyireho umunsi mukuru uzitwa umunsi mukuru w'izuba ridatsindwa, dies natalis solis invicti, umunsi mukuru w'izuba ridatsindwa. Woro turi mu 2024 abushyira kuri hoteli 26, uyu munsi niwo munsi muzamuhurizaho mwese guhimbaza umunsi mukuru w'izuba ridatsindwa 2024. Bakavuga bati guhera uwo munsi abakristo bari batangiye kugenda biyongera, noneho bagenda bakora ku buryo bashyira ku ruhande ibyo bigirwamana bindi, ariko cyane cyane umwami Konstantino amaze gutanga iteka ko ubukristo nabwo bugiye kuba idini yemewe. Muri 313 nibwo umwami Konstantino yavuze ati ubukristo nabwo iryo teka ry'uwo mwami ryo bavuga ngo ni iteka rya tolerance religieuse, kwihanganira na kubana nta mahane mu madini bw'abavuga ngo buri wese afite uburenganzira bwo gusenga Imana ye iri mu ijuru. Iryo teka niko rivuga, ubwo n'abakristo nabo bumva ko bagize ubwo burenganzira. Umwami Konstantino twazabigarukaho, impamvu iyo cyemezo yagifashe n'abakristo akabemerera, kuko yahuye na Kristo mu by'ukuri amubwira ati nukoresha iki kimenyetso cy'umusaraba nibwo uzatsinda intambara urimo. Ubwo ingabo zazambika imyenda iriho umusaraba, kuko urugamba yarutsinze, aravuga ati noneho n'ababandi nabo ndabemeye. Abakristo rero ngo batangira kugenda basa nk'abasimbuza imihango ya gipagani ubukristo, kuko iyo tariki niyo bagiye bahimbaza. Koko rero muri 336 nibwo hemejwe ko n'abakristo bashobora gusenga Imana yabo, nabo bakagira umunsi wabo wa Noheli. Kuri iyo tariki niho tubona 25 z'uwo mwaka, nibwo tuzuka 10 z'uwo mwaka, nibwo tubona bwa mbere rwose Noheli ihimbazwa kuri iyo tariki ku buryo bw'umugaragaro, ku buryo bwemewe n'amategeko. Umuntu abivuze muri make, muri 313 umwami Konstantino aravuga ati buri wese afite uburenganzira bwo gusenga Imana ye iri mu ijuru. Ubwo n'abakristo bagira ubwo burenganzira. Mu bitabo by'ubushakashatsi umuntu agenda akora, uwo munsi watangiye guhimbazwa ku mugaragaro i Roma 25 z'ukwezi kwa 12 336. Ubwo niwo ngo nawo ku mugaragaro ubukristo buremewe, ariko batangiye guhimbaza Noheli kuri uwo munsi mu ngoma yose y'Abaromani. Bango ubukristo baye irimwe mu madini yemewe, niyo mpamvu nabo bashobora guhura bagasenga. Muri 380 umwami Theodosi wa mbere ateha ko imihango yindi yose ivuyeho, ko umuhango ugiye gusigara imihango izasigara ari iy'abakristo bonyine. Kuvuga ngo ubukristo bahoze ari idini ritemewe mu ngoma y'Abaromani 380
Teodeza avuze ko ariryo dini ryonyine risigaye ko bazakora indi mihango yindi yose bagiye gucibwa. Icyo gihe nibwo rero ahubwo bavuga uti ibyari imihango ya gipagani yagiye bisimburwa cyane cyane imihango ya Gikristo, ariko byumvikana nyine ko icyo gihe Noheli yarahimbazwaga kuri 25 z'ukwezi kwa 12. Aho rero bakavuga bati hagiye habaho ikintu cyo kugenda rero basimbura uwo munsi wa Noheli, none nako basimbura iyo mihango ya gipagani bayisimbuza umunsi mukuru wa Noheli. Abami b'Abaromani bigiramo uruhare cyane, biza gukura ngo natwe bitugeraho. Ibyo ngibyo ni igitekerezo cya mbere nacyo cyakwiriye cyane, aho bavuga ngo ni Noheli twahimbazaga umunsi izuba nyine rivuka bundi bushya, noneho Abakristo baza kuza kuvuga bati Kristo niwe izuba rimurika isi, niwe zuba nyakuri, ubwo rero umunsi nawo tuzahimbazaho Noheli uzaba kuri iyo tariki. Ariko rero ibyo bitekerezo mu bushakashatsi bw'iki gihe ntabwo bikigezweho, kuko habonetse ibintu byinshi byo kubivuguruza. Mu icya mbere Ipoliti yari umusaseridoti akaba n'umuhanga i Roma muri 204, ni ukuvuga ngo wa mwami twavuze Oreliyani yemeje umunsi w'ikigirwamana zuba muri 274. Muri 204 nubwo ngo mbere yeho imyaka itabarika witwa Ipolite w'i Roma yandika avuga ko Abakristo bahimbaza ivuka rya Nyagasani 25 z'ukwezi kwa 12. Aho gutese icyo gihe kuki bitari bikwiriye hose nyine, kubera ko Ubukristo butari bunemewe buri gace kakoraga uko kabyumva. Ariko nibura icyo gihe ubwo Abakristo basinyaga mu bwihisho bari batangiye guhimbaza ivuka rya Nyagasani kuri iriya tariki. Muti rero bakabikomora he? Mbere na mbere tubutse ko Abakristo mu ntangiriro ntabwo bashaka kwivanga n'imihango ya gipagani, oya, banayigenderaga kure rwose. Bayigenderaga kure bagahitamo kwibikibwa aho kugira ngo bajye muri iyo mihango ya gipagani ibasubiza inyuma, bagahitamo gukomera ku mihango ahubwo yabo y'ukwemera y'Ubukristo yo guhimbaza inyuma nyine bahimbazaga Pasika nyine Kristo wazutse. Ariko bigaragara ko mbere ya Ipolite muri 204 mu bice byinshi by'ingoma y'Abaromani Abakristo mu matsinda anyuranye cyane cyane mu yaje kugenda asa nk'acibwa yitwa abadosetiste yitwa bemeraga ko biratangaje ko Yezu yazutse. Yezu yazutse umunsi w'izuka nyine 25 z'ukwezi kwa gatatu, noneho bakanabihuza n'igihe marayika yagiye kubwirira bikira Mariya ko azabyara umwana w'Imana. Ariko ikibanje ni Pasika 25 z'ukwezi kwa gatatu. Bakabihuza bakavuga bati umunsi Yezu asamwa, habayeho igitangaza gikomeye kuko umunsi asamwa imyaka 30 naho ngahe nawo umunsi yazukiyeho. Yasamwe 25 z'ukwezi kwa gatatu, noneho bigahura n'umunsi yazukiyeho mu bapfuye, bakavuga rero ko Pasika ari 25 z'ukwezi kwa gatatu. Aho ngaho ni mu cyerekezo nyine cyo mu burengerazuba bw'ingoma y'Abanyaroma. Mu cyerekezo cy'iburasirazuba bw'ingoma y'Abanyaroma bo bakavuga bati Pasika Yezu yazutse ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane. Batari ko uwo munsi nawo munsi bikira Mariya yakiriyeho marayika Gaburiyeli. Ikiri kubanza ni izuka, noneho bakabihuza n'isamwa rya Yezu. Noneho rero bagafata umwanzuro niba mu gice cy'uburengerazuba bavuga bati Yezu yasamwe 25 z'ukwezi kwa gatatu, bakaba ari nawo munsi bavuga ati nawo munsi yanazutseho mu bapfuye,
kora uruziga kandi byumvikana amezi 9 guhera ku isamwa ahura na 26/12. Bakavuga rero bati Yezu yavutse na 26/12 kuko yasamwe na 26/3 akaba ari nawo munsi yazutse wo mu bapfuye ariko mutwumbibutse ku cyabanze no kuvuga ngo yarazutse. Abo mu gice cy'uburasirazuba bw'ingoma y'abanyaroma bemeza ko Yezu yasamwe kandi akanazwa ku itariki ya 6/4 babazanavuga bati noneho ni ukuvuga ko yavutse ku 6/1 twebwe umunsi duhimbazaho umunsi mukuru w'abami niwo munsi wo bahimbazaho ivuka rya nyagasani Yezu umunsi bahimbazaho Noheli. Iyi mitekerereze rero ifite akamaro gakomeye cyane mu myumvire ya kino gihe ni ukuvuga hagati aho twibwiye ni ko 6/3 n'ubundi kizihimbaza umunsi mukuru wa anonsiyasiyo nyine marayika ajya gusura bikira mariya akamuzanira ubutumwa. Uwo munsi mukuru watangiye kera bitwumvisha ko bemera ko umunsi ari wo munsi Yezu yasamweho noneho bakabi ariko bifatiye cyane cyane kuko bemeraga mbere na mbere ko Yezu ari wo munsi yazutse. Iyi myumvire yari ikaba ifite akamaro gakomeye ni akahe? Ni ukumva ko ntabwo ari ubupagani bwahaye abakristu kumva umunsi Yezu yavutseho, oya byafatiye ku bukristu ahubwo ukwemera kwawo wumvaga mu mutima wawe umuti wabikomoraye mu ruhererekane uko bagendaga n'urukurikirane ukwemera kwabo ko bumvaga ko Yezu yavutse na ko yazutse 6/3 byatumye bumva ko iyo taliki yasamweho ari nayo taliki yazukiyeho yitwumvisha ko yavutse na 6/12. Ubwo bakajya bahimbaza uwo munsi wa Noheli bitari byemerwa bitari byamenyekana bitari abakristu batotezwa banitwa ariko noneho baza gukomera nyine kuri iyo gahunda mu gihe rero byemerewe iyo taliki iratangira irahimbazwa. Ikindi kimenyetso dufite ko uwo munsi wo ryo zuka ryahimbazwa 6/13 tubisanga mu gitabo cya mutagatifu Agostini De Trinitate hari ingingo bagira bakavuga ngo mutagatifu Agostini niwe wandika ati nk'uko duhimbaza izuka rya Kristo na 6/5/3 ni nako duhimbaza ivuka rye 6/12. Hano mutagatifu Agostini ari kuvuga ibintu byari bisanzweho bimenyerewe bibutse ko yandikaga nyine mu ntangiriro y'ikinyagihumbi cya 5 byari ibintu byari bisanzwe bisa nk'ibimenyerewe cyane ko uwo munsi ari umunsi bahimbazaho ivuka rya nyagasani Yezu. Noneho rero ibyo byumvikanye ko ibishya by'iki gihe mu mitekerereze ntabwo ari ugushaka gukuraho iminsi igipagani byabanje n'umunsi w'izuka noneho abo bakristu bamwe kubitse bakawuhuza n'umunsi Yezu yasamiweho noneho ivuka rye rikaba mu mezi 9 yakurikiyeho. Maze kubereka ko iyo myumvire igaragaza nyine ko icyabanje ni ubukristu cyane cyane ko aba mu ntangiriro bahungaga ahubwo bakanagendera kure imyumvire ya gipagani. Ibyo bintu rero byumvikanye bityo bifite akamaro cyane cyane no ku myumvire y'ubukristu muri kino gihe. Wenda bavuga uti none se ibyahuye bityo 6/12 ubwo n'abapagani bahimbazaga iyo minsi aho nyine niho Imana ibera igitangaza. Imana ishobora gukora ikintu bita mu Gifaransa ngo ni coincidence, ibintu ikaba bihuza kugira ngo bizasimbure ibindi. Kuba umwami Theodosi yacaye iriya teka muri 380 avuga ati guhera uno munsi imihango idasigara ihimbazwa n'iy'abakristo gusa nibwo ahubwo hajya hasimburwa ku buryo bugaragara abantu bose b'abakristo kubera ko umwami ryari rivuze umwami nk'ibyo mu Rwanda muri 1928 ryari rivuze ubwo umwami gukomera ukaba ugomba kuba umukristo. Byagize ingaruka ku bukristo kuko abari abakristo batotezwa babaga abakristo byo koko, ariko noneho bamaze kuyirivuza umwami abenshi bakemera atari ukubera ko bimwe bati umwami yabivuze n'abatware bose bakaba abakristo reka nange mbe umukristo. Byatumye rero ubukristo buhinduka utuganura rwose, butakaza ingufu bwari bufite, butakaza imbaraga bari bufite, ahubwo buravangirwa benshi baba abakristo atari bo
ari nayo bidukurikirana kugeza n'uno munsi. Ariko akamaro kabyo nyine ni uko guhera icyo gihe ubugeni bwa Gikristu, ubuhanzi, gushushanya, lare, la teoloji, la sitagitire, byose byabaye ibyiro by'ubukristu, ubupagani nyine bugenda busimburwa. Ikibazo rero ngenda ngana ku musozo, ikibazo ni uko muri kino gihe waho uko ubukristu bwagiye bugwa muri bino bihugu by'i Burayi, ariko nuko nabo bategetsi nyine batagiye babishishikariramo, ni nako niyo minsi yagiye ita agaciro kayo. Nka Noheli icyari gisigaye uretse uyu mwaka urimo korona nyine, icyari gisigaye ni ugukora iminsi mikuru no kwiruhukira no kurya no kunywa, ari ugutekereza ko ari ukubera ko Yezu yavutse, ntabwo byari biri mu bifite ingufu cyane. Ahubwo iyo migenzo ya gipagani isa nk'igenda izuka, nk'igenda igaruka. Bigaragarira he rero izi muri bona zuzuye ahantu hose, ibyo bintu byo kurya no gutura ibitambo. Ariko hari n'ikindi, buriya igiti cya Noheli, kiriya giti cya Noheli Satanga Noene, ntabwo byatanzwe n'Abakristo. Ni imihango yari isanzweho kera mu madini ya mbere rwose, yo bamayobokamana ya mbere cyane y'aba donc eta mu Germano certe donc abadage no kugana mu Burayi bw'Amajyaruguru bahimba bagiraga igiti cya navuga nti ni igiti cya giti mu gihe cy'itumba muri veri, ntabwo gita amababi, ibita ngo ni za saka banywa nka za sipuri wacu n'ibindi biti byose bitanga na burekonifere, ntabwo bita amababi. Noneho kiriya giti muri abo madini ya kera, muri abo mukamana ya mbere y'ubukristo, bo bakagikoresha kugira ngo bagaragaze ko uko biri kose ntabwo ubukonje buzatsinda ubuzima, kuko igiti kirahari. None muzarebe ikintu gihe albedo nawe yageze hose, kubera nyine ko mu by'ukuri ibyaturanga tugenda dusa nk'aho tubita. None gisetsa rujya kubona ukuntu no mu bihugu byacu albedo nawe twazishinze, kandi utanumva neza ku impamvu bindi byatangiye, no kugira ngo babwire bati ntabwo mayoka abana yabo, ntabwo urubura, ntabwo amasimbi, ntabwo ubukonje buzatsinda ubuzima, ahubwo ubuzima buzahora buzuka, buzahora bukomeye, bigaragazwa n'iki giti nyine cyano, iki giti nyine cya Satani. Ikirugu cy'Abakristu turabizi cyatangiwe na Mutagatifu Francisco d'Assisi ibihumbi 223, iyo ni itariki izwi cyane, kuko nyine nari ntuye ahantu mu Butaliyani hafi muri Rieti, mu mujyi wa Rieti. Aho hafi aho niho Francisco d'Assisi yakoreye ikirugu cya mbere hitwa Greco. Icyo kirugu agikora nacyo ni ikindi kibazo, si kuki Abakristo bagira ibirugu, bimaze iki mu mazu yabo? Kiriya gihe cyo mu kinyejana cya 11-12, imihango yabagiho cyane yari ikomeye, yari imihango y'uwa gatanu mutagatifu w'inzira z'umusaraba, ububabare, ibintu nk'ibyo ngibyo, ariko bigakorwa n'abantu nyine babazima, bakaba aribo babijyamo. Francisco d'Assisi rero ubwo yari avuye kureba cya gihe cy'intambara z'abanyamisaraba, uyu ngo yari agamije kureba ukuntu yajya kwigisha abayisilamu bakamenya Yezu, twagize Imana ntibamwica. Ariko agarutse hino, ndavuga mu gice cy'Abakristo, asanga nabo ubwabo ubukristo barabyibagiwe, nubwo barwanaga babe n'umukaridinali yego, ariko nahubwo nyine yari umukuru w'ingabo, yari ingabo mu zindi, ntabwo by'Imana yabitekerezaga, nubwo bari bagiye kurwanira urugamba rw'ubukirisitu nibura mu buryo bavugaga. Francisco d'Assisi agarutse avuye aho ngaho gusura hariya muri za Turukiya, agarutse arabwira acitse intege cyane, avuga ati yewe urukundo rwaranzwe, urukundo rwaranzwe, nicyo tugarukiye ku bukristu bwo mu ntangiriro. Nuko rero Francisco d'Assisi yafashe aho ngaho igira icyo, ni mu ishyamba, ni mu musozi, afata abantu ahantu hari ubutare n'ubungubu burahari, afata abantu bazima, ati twiyibutse uko igihe Yezu avuka byari bimeze. Noneho akora iki twisikira ubungubu? Kwiyibutsa ko Yezu avuka nta kintu cyari gihari, yari wenyine gusa na Yozefu na nyina Mariya. Icyakora noneho haza nyine indogobe,
ziraho ngaho kuba zirimo nuko mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi nyine hari batubwira mu indogobe na n'ibimasa bizi bimenya shebuja ariko abana b'abantu bo ntibashobora kumenya imana yabo noneho byo biraho nyine ariko abantu ntibatatiye igihango bato icyo kiruguru cyaje gukwira mu bakristu bose cyo guhora babibutsa ko kristu yavukiye mu kavure mu kirugu ko noheli ari umunsi mukuru wo kwibuka n'abakiye bugufi no kubafasha no kugira gute none muri kino gihe icyo kirugu kiragenda gikira kubera iki kuko iyo myumvire y'ubukristu iragenda isa naho nkitakara niho kutubwira ngo ya noheli yacu abo bakurambere bacu bahimbazaga yibuka yezu kristu wazutse mu bapfuye bakavuga ati ariko uwo ngo wazutse mu bapfuye abanje yari yavutse biradusaba kongera kuyigarukaho italiki duhimbazaho yezu ko yavutse ni italiki yumvikanwa nk'uko maze kubibabwira ariko ntibitubuza ko uwo munsi nyine uduhuza nk'abakristo aho kugira ngo wabenda n'umuco wa gipagani igipagani tuyishyire ku ruhande abakristo tuba abakristo duhimbaze noheli twibuka kristu nyine watwitangiye ariko ibindi byose tubishyire ku ruhande uwagiraho ibibazo kuri inyigisho ivuga ku minsi mikuru ya noheli yakibaza nta kibazo ndahari kugira ngo ashobore kurushaho kubasobanurira ibyo imana rero ibahe umugisha bayo kugumya guhimbaza iyi minsi mikuru ya noheli tuzirikana ku bantu kuri bagenzi bacu bashonje bagenzi bacu bafite ikibatunga bagenzi bacu barimo biguma mu rugo muri guma mu nzu tunasaba ko imana nyine yaduha impano idasanzwe y'uyu mwaka yo kudukoreraho tudupfukamunwa ikadukiza n'iki cyorezo imana ibahe umugisha.